Muraho, tubahaye ikaze kuri YouTube channel Baza Muganga. Uyu munsi tugiye kuvuga ku kibazo cya diyabete. Indwara ya diyabete ni indwara yugarije isi yose, yugarije abantu bose. Abantu buri wese ahari bayikanga diyabete atazi ibyo ari byo mu by'ukuri. Benshi bakaba bafite amakuru atariyo kuri iyi ndwara kubera ibihuha bigenda bivugwa n'abantu batabizi, baba bashaka gucuruza imiti y'ibyatsi. Uyu munsi tugiye kuvuga diyabete, turebe ibyo ari byo, turebe icyitera, turebe ingaruka zayo ku mubiri, turebe uko umuntu yayirinda n'uko wayivuza igihe uyirwaye. Mbere ya byose turabasaba gukanda kuri subscribe nimba mutarabikora, kande kuri like nimba utarabikora, wandike comment nimba ufite comment, nimba ufite ikibazo ucyandike muri comment tuze kugusubiza. Nimba hari n'icyifuzo wacyandika muri comment tukaza kureba uko twagufasha. Diyabete, bavuga ko umuntu arwaye diyabete igihe uturemangingo cyangwa umubiri we utabashije gukoresha neza isukari afite mu mubiri. Ibyo byose bikaba byatuma umubiri unanirwa, kandi ibi byose bikaba biterwa n'uko mu mubiri haba hari inyama idashobora gukora umusemburo witwa insuline, kuko uwo musemburo ari wo utwara iyo sukari ukayijyana mu turemangingo. Iyo nyama rero yangiritse itagishoboye gukora iyo insuline, isukari igera mu maraso ntivemo, igakomeza aho kugira ijye mu turemangingo ikaguma mu maraso, maze igatera izindi ngaruka turaza kureba muri iyi video. Ushobora kongera kurwara diyabete ari uko iyo pancreas ikora insuline ariko uturemangingo twawe ntitwakire iyo insuline kugira ibashe kwinjizamo iyo sukari. Akenshi ibi biba ku bantu bafite ikibazo cya diyabete y'ubwoko bwa kabiri. Hari indi diyabete turaza kureba aha ngaha ikunze kuba ku badamu batwite, bamara kubyara iyo diyabete igahita yikiza, nayo turaza kuyireba aha ngaha. Ariko mbere ya byose turaza kureba bigenda gute kugira umuntu agira isukari. Isukari tuyikura hehe? Iyo igeze mu maraso bigenda gute kugeza igihe igereye mu turemangingo? Icya mbere tugomba kumenya ni uko iyo turiye, tumaze kurya, tumaze kunywa, ibyo twariye cyangwa ibyo twanyweye iyo bigeze mu maraso biba birimo amavitamine, biba birimo icyo bita amaproteine, biba birimo amavuta, bikaba birimo n'isukari. Iyo bigeze mu mubiri, iyo sukari ituma ya nyama yitwa pancreas ihita ikora insuline kugira ya insuline ifate ya sukari iyijyane mu turemangingo. Ya pancreas rero ifite uturemangingo tw'ubwoko bune, ariko aha ngaha turaza kureba uturemangingo tw'ubwoko bubiri gusa kuko nitwo turaza kuvugaho muri iyi ndwara tugiye kureba. Iyo sukari rero iyo imaze kugera mu mubiri ijyanwa mu turemangingo, ariko hari igihe urya udashonje cyane, ni ukuvuga utwo turemangingo tudakeneye iyo sukari muri icyo gihe. Icyo gihe rero iyo isukari idakenewe mu turemangingo, mu duserire, ihita ijya mu mwijima, umwijima ukahinduramo icyo twita glycogen, kugira ikindi gihe nusonza udafite icyo kurya cyangwa icyo kunywa, uwo mwijima uhita uhindura iyo glycogen uyihinduremo isukari, nanone iyisubize mu maraso, maze ya insuline iyijyane mu turemangingo. Ibyo rero kugira isukari ive mu mwijima ijye mu maraso habanza umusemburo witwa glucagon. Uwo musemburo witwa glucagon niyo utuma umwijima uhindura ya glycogen ikayihinduramo glucose, isukari, maze ya sukari ikajyanwa mu turemangingo na insuline. Ubwo rero umuntu bavuga ko afite diyabete y'ubwoko bwa mbere cyangwa diyabete type ya mbere
igihe iyo pancreas ye, iyo nyama ye yo mu mubiri, yo mu nda, itagishoboye gukora insuline ihagije kugira itware ya sukari igize mu turemangingo. Iyo ya insuline iba itagihagije, ubwo ibyo turiye byose bisigara mu maraso, byaba byinshi mu maraso bikajya mu mwijima, umwijima wabona ari byinshi ukabijyana mu mitsi, mu nyama n'ahandi. Ariko iyo isukari imaze kuba nyinshi cyane mu maraso bitera izindi ngaruka, kuko isukari nyinshi mu maraso itera ibibazo byinshi. Cya mbere, ituma amaraso yavura agakora ibibumbe, ibyo bibumbe bikaba byadutera indwara nyinshi nka stroke, iyo amaraso yibumbye ageze mu bwonko, bikaba byadutera nk'ibyo twakwita myocardial infarction. Ariko cyane cyane tumenya ko umuntu arwaye diyabete igihe agiye kwihagarika, ya sukari yabaye nyinshi, iyo ibaye nyinshi cyane isohokera mu mpyiko, igasohoka mu nkari, inkari zigasohoka zirimo isukari nyinshi, ku buryo umuntu wihagaritse, nimba yihagaritse ahantu harangaye, ashobora kugira isazi, ugasanga isazi zuzuye muri izo nkari, kubera ko za nkari ziba zuzuyemo isukari, izo sazi zikaba zaje gushaka ya sukari. Ibimenyetso bya diyabete y'ubwoko bwa mbere rero, icyo twabona aha ngaha nk'uko twabibonye ni ukwihagarika cyane. Umuntu yihagarika cyane kubera ko aba afite isukari nyinshi, ya sukari yaba nyinshi igasohokana n'amazi mu nkari. Iyo wihagaritse cyane rero, umubiri utakaza amazi, ugakenera kunywa amazi, ukagira inyota cyane. Wamara kugira inyota cyane ukanywa amazi cyane, kubera ko ya sukari bitari kugera ku turemangingo neza, rero uhora wumva ushonje, ukumva uri gucika intege, ukananuka, kubera ko twa turemangingo twawe tuba tutakibona isukari, kandi isukari niyo utwo turemangingo dukuramo imbaraga, nibwo dukuramo energy kugira dukore neza. Nimba ndi kuvuga aha ngaha, ndi gusobanura ibyo ndi gusobanura, ni uko mba mfite iyo sukari mu maraso yanjye, iyo sukari ikagera mu turemangingo, ikagezwamo n'iyo insuline, yagera muri utwo turemangingo, tukabona imbaraga, nkabona gusobanura. Nimba uri kunyumva ukaba uri kumva ibyo ndi kuvuga, ni uko ufite isukari yagejejwemo n'iyo insuline. Iyo sukari niyo iguha energy, niyo iguha imbaraga zo gukomeza kumva, zo gukomeza kwicara, gukora ibyo ukora byose. Iyo insuline rero yabuze, isukari iguma aho ngaho ntigere mu turemangingo, ukagira icyo bita hyperglycemia cyangwa hyperglycemia. Umuntu arwara diyabete akenshi byatewe n'uko abasirikare bo mu mubiri bagiye kurwanya amavirusi cyangwa izindi mikrobe, aho kugira bazirwanye zonyine, bakicana twa turemangingo bita cellule beta. Izo cellule beta ziba muri iyo pancreas nizo zikora insuline. Iyo zishe izo cellule beta, 80% zayo z'utwo turemangingo tugapfa, ubwo pancreas iba itagishoboye gukora insuline ihagije kugira ijye itwara ya sukari. Ni nabwo umuntu atangira kugaragaza ibi bimenyetso. Diyabete ubwoko bwa kabiri turaza kureba aha ngaha, yitandukanye gato ni diyabete y'ubwoko bwa mbere, kuko diyabete y'ubwoko bwa kabiri iterwa n'uko twa turemangingo tutakibasha kwakira ya insuline ije izanye ya sukari. Iyo twa turemangingo tudashoboye kwakira ya insuline ije izanye isukari, n'ubundi ya insuline isigara mu maraso, na ya sukari ikaba nyinshi mu maraso. Kuri pancreas rero bikaba bisobanuye yuko insuline yabaye nkeya, bikaba ngombwa ko iyo pancreas, iyo nyama yo mu nda, ikora insuline nyinshi cyane. Byakomeza byamara igihe kinini insuline pancreas ikora insuline nyinshi, bikazageraho pancreas inanirwa. Pancreas yaba imaze kunanirwa, imaze kuruha, umuntu agatangira kugaragaza ibimenyetso. Iyo itangiye kunanirwa, ni ukuvuga ko insuline iba itagishoboye kwinjiza ya sukari muri twa turemangingo, maze isukari igatangira kuba nyinshi mu maraso. Yaba nyinshi mu maraso ikangiza ya mitsi,
maze bigatera ingaruka turaza kureba aha ngaha. Mu gitera diyabete y'ubwoko bwa kabiri, cya mbere ni ukugira ibiro byinshi ukabyibuha cyane, maze ukagira ibinure byinshi ku nda. Abantu banini cyane bafite ibinure byinshi ku nda baba bafite risike nyinshi yo kurwara diyabete y'ubwoko bwa kabiri. Ikindi cya kabiri gitera diyabete y'ubwoko bwa kabiri ni ukudakora siporo, ni ukutanyeganyega ngo winyeganyeze ukore siporo, ubyine, mbese umubiri wawe ugabanye bya binure, ukore ikintu gishobora kugabanya bya binure. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu ni ukurya nabi. Imirire mibi ntabwo ari ukurya ibishyimbo, kurya ibiryo biciriritse, oya. Imirire mibi ni ukurya ibiryo birimo amavuta menshi agatuma umubiri ukoresha amavuta aho gukoresha isukari, maze bigatuma ubyibuha cyane. Kandi iyo umuntu abyibushye cyane uri kurya amavuta menshi urabyibuha cyane, wabyibuha cyane ayo mavuta iyo yinjiye mu mubiri ajya mu turemangingo twitwa adiposite. Izo adiposite zihita zikora umusemburo witwa leptine. Uwo musemburo witwa leptine niwo wongera umuntu apeti, akaba ariyo mpamvu abantu babyibushye bagira apeti nyinshi, kubera ko baba bakora uwo musemburo wa leptine mwinshi. Iyo bakoze umusemburo wa leptine mwinshi rero n'ubundi bibatera kurya byinshi bagakomeza kubyibuha cyane. Uko bari kugenda babyibuha cyane ni nako bagenda barya cyane. Kwa kundi bagenda barya cyane rero bagatuma ya pancreas ikomeza gukora insuline nyinshi kugeza igihe ya pancreas yananirwa maze bakatangira kugaragaza ibimenyetso bya diyabete. Ubundi mu busanzwe ikizwi ni uko umubiri wacu wakozwe ku buryo umuntu arya gatatu ku munsi. Mu masaha 24 umuntu yakagombye kurya gatatu. Kubera iki? Ni ukubera ko pancreas uko yakozwe igomba gukora insuline inshuro 3 ku munsi. Inshuro ya mbere ikora insuline ni mu gitondo kuva saa 1 kugeza saa 2 n'igice. Akaba ariyo mpamvu iyo ubyutse mu gitondo ukigeze amasaha saa 2 utararya uhita wumva ushonje. Ariko iyo utabonye icyo kurya n'ubundi ya mekanizme twavuze, iyo utabonye icyo kurya bya bindi wariye nijoro biba byahindutsemo glycagon ihita ituma umwijima uhindura bya bindi byahindutse glycogen nijoro bigahinduka glucose, maze ya sukari cyangwa glucose ikava mu mwijima ikajya mu maraso, maze ukumva nko mu masaha 3 n'igice saa 4 kwa gusonza kurarangiye, wongeye kumva ufite akabaraga, maze ugakomeza gukora ibyo uri gukora. Noneho insuline ikongera gukorwa saa 7, saa 6 kugeza saa 8. Muri ayo masaha nanone wongera gusonza, wakongera gusonza waba utabonye icyo kurya n'ubundi ya glycagon igasubira mu mwijima, igahita ituma umwijima uhindura indi glycogen yasigaye, maze igahindura ya glycogen igahinduka isukari, ikongera ikagaruka mu maraso, maze ukongera ukagira akabaraga mu masaha 8, saa 9 kugeza masaha 10. Iyo ugeze mu masaha 10 umunsi wose utariye, glycagon ntabwo bigikoze mu mwijima, ahubwo itangira gukora ku mavuta yagiye mu binure, hagatangira kuba icyo bita lipolyse. Lipolyse ni ukuvuga amalipide cyangwa amavuta yayandi yagiye kubikwa mu madiposite niyo atangira gukora iyo umuntu amaze amasaha 12 atariye. Akaba ariyo mpamvu umuntu ukunze kumara umunsi wose atariye akenshi bakagenda bananuka buhoro buhoro, kubera ko ibinure byabo ari byo bikoreshwa cyane. Ya glycogen iragenda igakoreshwa kugeza igihe irangiye, maze umubiri ugatangira gukoresha ibinure ari byo ya malipide cyangwa amavuta
aba yagiye muri ya ma adiposite. Ibimenyetso rero by'iyi diyabete y'ubwoko bwa kabiri ni nka bya bindi by'iriya ya mbere, ni ukwihagarika cyane, wakwihagarika cyane ukabura amazi mu mubiri, ukagira inyota, ukanywa amazi menshi. Icya kabiri ni ukurya cyane maze ugatangira kunanuka. Wa muntu wari ubyibushye cyane, iyo diyabete imaze kumugaragaramo, kubera ko ya sukari iba itakigera ku turemangingo, umubiri we utangira gukoresha bya binure afite kugeza igihe bitangiye kurangira, maze nawe akagenda ananuka buhoro buhoro. Ikindi ni uko atangira gutakaza imbaraga. Ikindi tugiye kureba aha ngaha ni diyabete bita diyabete gestationnelle cyangwa diyabete y'abadamu batwite. Diyabete y'abadamu batwite akenshi igaragara iyo umudamu ari ku kwezi kwa 4, kwa 5 n'ukwa 6 no kuzamura kugeza mu kwezi kwa 9 igihe abyaye. Diyabete rero akenshi igaragaza bya bimenyetso nabyo diyabete nayo iba imeze nka diyabete y'ubwoko bwa kabiri, ariko aho bitandukaniye ni uko iyo umudamu amaze kubyara akenshi ahita akira. Iyo diyabete iyo bamupimye basanga yarakize. Ubwo rero iyo diyabete akenshi umudamu wagize diyabete atwite yari muto, akenshi ni babandi uzasanga babyara abana banini cyane. Wa mwana munini cyane wamenyereye ko mu gihe yari akiri mu nda ya nyina yari afite isukari nyinshi, umwana abona isukari nyinshi, ya sukari nyinshi ikazatuma pancreas y'umwana mu nda ikora insuline nyinshi, maze ya insuline nyinshi igajyana ya sukari, uturemangingo tw'umwana tukaba aho ngaho tubona isukari nyinshi cyane, akaba ariyo mpamvu umwana avuka ari munini cyane. Ibyo rero bituma igihe umwana avutse, kubera ko aba adashoboye guhita abona ya sukari nyinshi, kubera ko nyina batarabona amashereka ahagije, umwana bahita bamwohereza mu bitaro by'impinja muri neonatology kugira babe bamuha isukari ihagije ijyanye n'ibiro bye, ijyanye na besoin ze, needs ze, kugeza igihe nyina aboneye amashereka ahagije. Kuko bamuretse akamara amasaha 24 cyangwa 48 atonse atabonye n'iyo sukari, umwana akenshi usanga iyo bamurangaranye bapfira iruhande rwa ba nyina, kuko ba nyina akenshi baba batabizi, ugasanga umwana yapfuye. Ubwo rero umwana ntabwo bamujyana muri neonatology cyangwa mu bitaro by'impinja mu kumugabanyiriza ibiro nk'uko mu baturage bizwi, ahubwo bamujyanaho kugira babe bamuha isukari mu gihe nyina ariko bategereje ko abasha gukora amashereka ahagije. Ni gute twakwirinda diyabete rero? Diyabete dushobora kuyirinda mu buryo bwinshi. Ya diyabete y'ubwoko bwa mbere kuyirinda biragoye, kubera ko akenshi abayirwara 99% basanze ari indwara y'akarande. Ni ukuvuga abayirwara akenshi usanga mu miryango yabo n'ubundi bafite ababyeyi, abavandimwe baba barayirwaye. Ni ukuvuga ko ari ibintu biba bibari mu maraso. Rero kuyirinda, wirinda ingaruka zayo, ugakora siporo kugira izo ngaruka zayo zitakubuza gukomeza kubaho ubuzima bwawe busanzwe. Iyi diyabete ya kabiri iterwa n'umubyibuho ukabije, iterwa no kudakora siporo, iterwa n'imirire mibi. Niyo umuntu ashobora kuyirinda, kandi bikaba bishoboka ko ushobora kuyirinda bikanagera aho wivura ugakira. Ubwo rero diyabete y'ubwoko bwa kabiri, mu kuyirinda ugomba gukora siporo, ugakora siporo ijyanye n'imirire yawe. Ntuzakore siporo utariye, ushonje, ngo ni uko ubyibushye ugiye kugabanya ibiro. Oya, nubwo waba ubyibushye gute, ugomba kumenya aho isukari yawe igeze kugira ukore siporo ijyanye n'isukari, n'ingano y'isukari iri mu maraso yawe. Ikindi tugomba kumenya mu buryo bwo kwirinda ni uguhindura imirire. Ibyo kurya amavuta menshi, cyane cyane amavuta arimo ibyo bita cholesterol, ni bibi cyane. Ibi bikaba bishobora kuva mu inyama, ibyo bita hamburger, amasosison, za brochette. Ibyo byose ni ibintu biba birimo aya mavuta menshi,
kandi bishobora kugutera ikibazo. Ikindi tugomba kwirinda ni izi nzoga ziba zirimo isukari nyinshi, izi nzoga zisanzwe abantu basanzwe banywa ziba zirimo isukari nyinshi. Iyo sukari nyinshi niyo ituma abantu bazinywa, baba abagabo cyangwa abagore, usanga bafite inda nini cyane, inda yabyimbye cyane. Iyo nda yabyimbye cyane ni ikimenyetso cy'uko iyo pancreas ye iri gukora insuline nyinshi cyane, maze stock y'iyo sukari yasagutse ikaza kuri iyo nda, akagira inda nini cyane. Ibyo rero ni risike iri hejuru yo kurwara iyo diyabete y'ubwoko bwa kabiri. Ikindi cyakorwa, nimba ubonye wabyibushye cyane byarenze, ushobora kwifashisha umuti witwa metformine, ramipril cyangwa rosiglitazone. Iyo miti ituma ibyo uriye byose umubiri, amara yawe ahitamo ya sukari akayisohora, aho kugira ya sukari yinjire mu maraso, ku buryo mu maraso yawe hasigaramo amavitamine n'amaproteine, n'isukari ikagenda iba nke buhoro buhoro. Ibyo bikagufasha kugabanya n'iyo apeti, kuko metformine nayo mu maefe yayo igabanya apeti. Iyo igabanyije apeti igufasha umubiri ugatangira gukoresha bya binure, aho gukoresha ka gasukari gake ufite, maze ukagenda unanuka, maze ukaba uruhuye iyo pancreas yawe yagombaga gukora insuline nyinshi. Ingaruka za diyabete ni izihe? Mu ngaruka za diyabete tugomba kumenya, turatangira ku mutwe tumanuka. Ku mutwe, mu bwonko, tugomba kumenya ko diyabete iyo ufite isukari nyinshi mu maraso atuma amaraso avura. Amaraso yavura agakora ibibumbe. Ibyo bibumbe by'amaraso iyo bigeze mu dutsi duto duto tw'ubwonko biratuzibya, byazibye utwo dutsi duto tw'ubwonko. Ibice by'ubwonko byakagombye kubona ayo maraso bikayabura, byayabura bikabura isukari, bikabura oxygene, maze bigapfa, ukarwara icyo bita stroke. Kandi mu ngaruka za stroke tuzi ni uko iya mbere ushobora gupfa ako kanya iyo ari igice kinini cy'ubwonko cyangiritse, cyangwa cyaba ari igice gito ukaba ushobora kugira paralizi. Ni ukuvuga igice cy'umubiri cyawe cyose kigahita kibura gukora, maze ukaba wamugara ubuzima bwawe bwose. Icya kabiri tugomba kumenya ku mutwe ni uko iyo isukari yabaye nyinshi muri twa dutsi duto duto ishobora kujya aho bita muri retine mu maso. Retine ni igice cy'amaso gifata urumuri rukinjira mu maso. Iyo urwo rumuri rwinjiye mu maso, iyo retine niyo yohereza urwo rumuri ku bwonko, ubwonko bukabihinduramo amashusho, maze tukamenya icyo tubonye. Nimba wabonye umuntu, nimba wabonye igiti, nimba wabonye imodoka, ni uko hari urumuri ruba rwageze kuri iyo modoka rukakwinjira mu maso, maze ya retine igahindura rwa rumuri ikarwohereza ku bwonko, maze ubwonko bugahindura urwo rumuri ayo mashusho, bikagusobanurira icyo ubonye. Rero iyo umuntu arwaye diyabete, ya retine, ya mitsi ijyana amaraso kuri retine irangirika. Iyo yangiritse umuntu arahuma, ukaba impumyi, umuntu utabona. Tuvuye ku mutwe tukajya mu gatuza, ikibazo cya kabiri diyabete cyangwa isukari nyinshi itera mu mutima ni uko bishobora kugutera icyo bita infarctus du myocarde cyangwa myocardial infarction. Myocardial infarction ni igihe imitsi yo mu mutima, kuko umutima nubwo utanga amaraso, nubwo upompa amaraso mu bindi bice byose, ariko wiheraho amaraso ya mbere y'uko ajya ahandi. Umutima wiheraho wiha ayo maraso. Rero iyo sukari imaze kuba nyinshi muri ayo maraso, cyane cyane amaraso muri iyo mitsi ijyana amaraso ku mutima, iyo mitsi iraziba, igice kinini cy'umutima kikaba cyahagarara gukora, ukaba wahita upfa. Ushobora kuba uri gukora siporo uri umudiyabetike cyangwa utari umudiyabetike utarabimenya, isukari ikaba nyinshi cyane, yaba nyinshi cyane, ibyo bibumbe by'amaraso igatuma haba ibibumbe by'amaraso. Ibyo bibumbe by'amaraso byagera mu mutima bigatera iyo myocardial infarction.
umutima wawe ugahita uhagarara ugahita upfa, bajya gukora autopsy bagasanga ari ibyo bibumbe byageze mu maraso byageze mu mutima wawe bikagutera icyo kibazo. Bapima isukari bagasanga isukari yari iri hejuru cyane. Iyindi ngaruka dushobora kumenya ku mutima ni uko iyo isukari ari nyinshi, insuline ari nkeya cyane, iyo sukari ishobora kwihinduramo ibyo twita amaplaque d'athérome. Amaplaque d'athérome ajya munsi y'imitsi akabangamira urugendo rw'ayo maraso, ku buryo bituma umutima ukora kuri pression, akaba ari bimwe byatera no kurwara umuvuduko w'amaraso. Iyo tugiye mu nda rero, ikibazo cya mbere diyabete itera ni ukugira ibintu by'amaconstipation, ukajya uhora ubyimbigwe, ukarwara igifu kidakira. Ibyo byose ni ukubera iki? Ni ukubera ko mu mwijima, mu gifu habamo uturemangingo twitwa cellule de Kegel. Izo cellule de Kegel ni uturemangingo dutuma igifu gisya ibyo twariye, ikakora mixage, mbese ni ukuvangavanga ibyo twariye kugira ya mavitamine ashobore kuvamo. Iyo utwo turemangingo rero twitwa cellule de Kegel twangiritse kubera ya sukari itari kutugeraho neza, kubera ko imitsi iba yazibye, iba yangiritse, utwo turemangingo tugeraho ntidutangire gukora neza cyangwa tumwe tugapfa. Iyo dupfuye, igifu ntabwo gikora neza, ku buryo iyo uriye uturyo dukeya uhita wumva uhaze, maze no kugira tuzave mu gifu bikagorana. Motricité intestinale cyangwa peristaltisme ikagenda gake gashoboka, kubera ko igifu kiba kitari kubona amaraso ahagije. Ku mwijima twavuga ko ingaruka za diyabete ari uko iyo isukari imaze kuba nyinshi, umwijima uhita yihinduramo ibinure. Ibyo binure iyo bibaye byinshi mu mwijima, umuntu agira ikibazo cyitwa steatose hépatique. Steatose hépatique ni ukuvuga ibinure biba byuzuye mu mwijima, bikabangamira uturemangingo tw'umwijima, maze umwijima ntukore neza ibyo ugomba gukora. Indwara y'umwijima n'akamaro k'umwijima tuzabivuga mu yindi video izaza utaha. Uretse ibyo rero mu nda, ikindi kibazo tugomba kumenya kuri diyabete ni uko ishobora kwangiza impyiko. Impyiko ntizibe zigishoboye kuyungurura ya myanda, bwa bumara buba buri mu maraso. Iyo itabuyunguruye rero, umuntu ashobora kugira ikibazo, kuko bwa bumara iyo itabuyunguruye busubira mu maraso bukangiriza ibindi bice by'umubiri, maze ukaba wagira ikibazo. Iyo impyiko rero zitangiye kwangirika, ikintu cya mbere tumenya, nk'uko twabimenye, wirihagarika cyane. Ariko muri kwa kwihagarika, uretse ko bashobora kubona isukari mu nkari zawe, akaba ari byo twita glycosurie. Iyo impyiko zitangiye kwangirika cyane, ka kayunguruzo k'impyiko kitwa glomerule, iyo katangiye kwangirika cyane, gatangira gusohora amaproteine bita albumine. Rero mu gihe bari kugupima, mu gihe uri kwipimisha, uri gukora nka check up, ushaka kumenya nk'impyiko zawe nimba ari nzima, ushobora gukoresha test y'icyo bita microalbuminurie, kugira barebe ko mu nkari zawe hadasohokamo iyo albumine. Ibyo byagufasha kugira umenye ko impyiko zawe zigifite ubuziranenge. Ikindi tugomba kumenya ni uko iyo impyiko zangiritse, umuntu ahita agira ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso. Uwo muvuduko w'amaraso nawo wonyine ukaba ushobora kugira ingaruka ku mutima. Wa muvuduko w'amaraso ukaba ushobora kugutera kurwara umutima. Tumanutse ikindi kibazo isukari nyinshi ishobora kugutera ni uko ishobora kuzibya imitsi yo ku gitsina, igitsina kikaba kidashoboye kongera gukora ibintu byo gutera akabariro, bikaba bishobora kukunanira kubera ko imitsi ijyana amaraso mu gitsina iba yangiritse, ugasanga umuntu ufite icyo kibazo cy'isukari nyinshi cya diyabete atagishoboye gukora ibyo bintu by'imibonano mpuzabitsina.
Ikindi kibazo tugomba kureba tumanutse gake ni uko mu birenge, kubera ko ibirenge kenshi biba birimo twa dutsi duto duto, utwo dutsi duto duto tukaba twangijwe n'iyo sukari nyinshi, akenshi ntabwo tugeramo amaraso. Iyo tutagezemo amaraso, umuntu agira ibibazo byitwa amaneuropathy diabétique. Amaneuropathy diabétique agaragara mu gihe uhora wumva ibinya mu maguru, ukumva ibinya mu birenge, ukumva nko mu birenge byawe hari kwakamo umuriro cyangwa hari kwakamo amashanyarazi rimwe na rimwe. Ibyo biba bigaragaza ko imitsi yawe yo mu birenge itari kubona isukari ihagije. Imitsi mvuga aha ngaha ni ya mitsi ituma umuntu yumva igihe bagukozeho, kugira wumve ko hari umuntu wagukozeho cyangwa wakunoshe cyangwa wahiye, ni uko hari imitsi yitwa nerves ijyana amakuru ku bwonko ikakubwira ko hari umuntu wagukozeho. Iyo umuntu arwaye diyabete rero, amaraso ntagere kuri iyo mitsi neza, mu ntoki no ku birenge, akenshi agira ibyo bibazo byo kumva ibinya, byo kumva harimo umuriro, hari kwakamo umuriro, harimo amashanyarazi, rimwe na rimwe akumva ibirenge bisa nk'aho biri mu mazi ashyushye kandi bitari ahantu hashyushye. Ikindi, iyo isukari ikomeje kuba nyinshi bikamara igihe kinini, twa turemangingo, ya mitsi itakaza ubushobozi bwo kumva, ku buryo ushobora gukomereka ntumenye ko wakomeretse, kandi cya gisebe aricyo bita pre-diabetique, cya gisebe wagize, kubera ko kiba kitari bubone amaraso ahagije kugira gishobore kwiremamo inkovu, cya gisebe kiragenda kigakomeza kuba aho ngaho, kikazinjiramo mikorobe. Akenshi birangira abantu benshi babaciye amaguru cyangwa babaciye amano, kubera ko amano akenshi niyo yinjiramo ibyo bisebe. Ubwo rero mu kwirinda ibyo bisebe, akenshi abadiyabetike babasaba kwambara inkweto zifunguye zidafashe cyane, kuko izo nkweto nizo zibafasha kwirinda bya bintu by'ibisebe. Ubwo rero ni gute diyabete ivurwa? Diyabete y'ubwoko bwa mbere ivurwa na insuline, nta kindi, nta miti, nta byatsi wajya gufata, nta bundi bushobozi wajya gufata kugira wivure diyabete y'ubwoko bwa mbere, kubera ko iyo pancreas iba yamaze kwangirika, keretse baguhaye indi pancreas. Kandi mu bushakashatsi bugezweho muri iyi minsi, nta pancreas bashobora kugukorera ngo bagukorere transplantation ya pancreas. Ibyo ni ibintu abashakashatsi batarageraho. Ni ukuvuga umuti umwe kuri diyabete y'ubwoko bwa mbere ni ugufata insuline. Icya kabiri cyagufasha ni ukujya ukora siporo, ariko ugakora siporo ijyanye n'isukari, n'ingano y'isukari ufite mu maraso yawe. Kuri diyabete ya kabiri twavuze ibyo wakora kugira uyirinde: gukora siporo, guhindura imirire, guhindura, nimba unywa inzoga ukayihindura, waba ubyibushye bikabije ugafata ya miti metformine, ramipril na rosiglitazone. Mu kwivura rero diyabete y'ubwoko bwa kabiri ufata imiti y'ubwoko bubiri. Ushobora gufata ya miti twita metformine, ituma amara yawe adashobora kwabsorba cyangwa gufata isukari iri mu byo wariye, kugira ya sukari isohoke. Icya kabiri, ushobora gufata imiti bita glibenclamide cyangwa ibyo bita amasulfonylure. Iyo miti ni imiti ijya muri pancreas, igatuma pancreas ikora indi insuline nyinshi cyane. Rero hari igihe ufata imiti ifite amakombinezo yombi, ugafata umuti urimo metformine na glibenclamide, byo nta kibazo, biterwa n'ingano y'isukari ufite. Ariko hari igihe diyabete yikomplikamo ukagira icyo bita diyabete hyperosmolaire. Iyo ufite diyabete hyperosmolaire, ni hahandi uba ufite isukari iri hejuru cyane, nk'umuntu ufite isukari igeze kuri 600, kandi ingano y'isukari ku muntu muzima ari 70 kugeza ku 120 ku muntu utariye, cyangwa 130 kugeza nibura ku 180 ku muntu umaze kurya ako kanya.
rero iyo isukari yawe yagize muri 600 500, akenshi usanga umuntu ari muri koma. Iyo umuntu ari muri koma uko nguko rero akaza mu bitaro, muri centre de santé cyangwa mu bitaro, ugasanga isukari imeze uko nguko, icya mbere ntabwo ari uguhita umwihutisha, ushobora kumwihutisha agapfa. Icya mbere ni ukumuha serumu zirimo amazi menshi, serumu physiologique, ukamuha nyinshi, amalitiro 2 3, maze ukamwohereza. Wamaze kumuha ayo malitiro 2 3, akajya gukomereza reanimation mu bitaro, ariko wamaze kumukiza, kuko iyo serumu iyo uyimuhaye iragenda ikadiriba ya sukari, maze akihagarika isukari yari afite, akaza kugira ku bitaro wamufashije ya sukari yagabanutse, bakajya kumuha ama insuline n'ibindi, ariko wamaze kumufasha n'iyo serumu wamuhaye. Tukaba tubashimiye kuba mwadukurikiye. Ku bantu batarakanda kuri subscribe, twabasaba gukanda kuri subscribe, ukakanda kuri like, waba ufite comment cyangwa ikibazo ukabyandika muri comment. Naho ubutaha, murakoze, ciao.